Bagukatingaye ni imyaka 2 gusa ariko baya mu bwoko fero wamuka buguza ndakina ndango buguza kibazo kangweli buguza se ipase kukubita pano nakinye nangu nakubwiye ingewe akaningari ko ariko shawora ukumbwa ngo bagukatiye imyaka ngo 3 njewe buriya 30 ningani kazima uyu muzaze se 90 nawe wajya guzatahesha afande nzagwamo hasi kebasha yabantu bakoze nazo wari kujya gufata kariya kana ku ngufu wari mutera twikinire ibindi mubereke teba ndagaruko mwe cyakose ariko abari gufata abana ku ngufu nabo ubusuru ko wari ntazimazemo none sisi nizere sesha tuse nizere rwose namwe mu rukunzwa ariko ubundi wazize iki nazize igubiri wazize inkono nk'abagore mwa ariko nibitanga oya ndagaringo ninduza ni bori yari bori fatika reba byabindi bijya kuzuba waburaniwe nande uriya simba ari ngoma ariko wari watanze agasinde k'umurima cyangwa n'igitara nge numugira neza wabikoze arangije araza ahubwo ubwo uri gukina dore nanjye sinaziriye oya ntari uko bigendaga basiriye none sireka nze nk'uko yabaranze mazi iyo ntabwo ari wayijya uretse gwere oya kanze nongere nkubaze nizi naziriye reka nze nongere yewe umva afande rwose ko nshaka kuja ahandi mwashiramo imiyaga urashaka iki muze ushaka kuja kwa ntamugabo tumundi kwa ntamugabo tumundi okay mwese bahure mugure mwese ndaje mwese nisere ko muri munguni gafari icyo ndakivuna icyo nasaga kitagiye mu nguni oya uyu nushaka ukice ndaje kubitanya bakeza ya mwese mwageze mu nguni sho abasigaye mu nguni okay
urabona afandi yasinziriye ngiye kubereka mu buryo kimwumva twebwe tugiye gutoka wumva none Afande ko twagukorera agasiripurize ndago wazuka akareba Muramba sikimo bagenga nane mubwire na twaguteguriye kugira ngo uzuyirebe kabisa mbabwire ninsanga muri kunkinisha ntabwo ngana nawe afandi rwose nende wagukinisha wagukinisha leta mbafunga uyu muvande ugira n'imbundara hagere gusa gwina munguni usanga munguni ariko apana kabanyamagambo munguni arindi kuhitwa nushaka upfa wangegera ageze munguni yego afandi afande twagezemo murimo yego afandi okay agezemo afandi okay agasiripurize apanda rero mubwiriza puri mfasha ye wowe bikote yego rufateguruka javuba baranduye kabanyira igamba ariko ntabwo byabagura ikaguma ujije kunkorera urakizi ntabwo ngize ariko urangwe ngo ngafite amafiri nkurikira focus zananea giza yabo ninjiza kandi nkore ntabwo yagukora yakora bobo Rikongo. Okay. Ugiye subira mu nguni. Aringiye gufunga. Mu nguni. Aringiye gufunga. Siri polisi. Ngomunye kyo siri polisi. Siri polisi. Biri polisi. Ntabwo bera mbishaka. Biri. Anje rwose. Muna imiki. Murareba mura. Ntabwo ari gisasu. Ntabwo ari gisasu. Fasha hano. Ntabwo ari gisasu. Okay, nabonye. Ikindi. Muhereze. Afande. Tewa wabibonye? Afande turagukunde. Numwimerere. Umuntu mwiza iyo tugiye kunya. Uratujyana ndakibazo ndagudutu. Umvase, ngo muguni. Mwese. Ariko afande turagukunda. Muguni mwese. Tubigambo byanago ndashaka. Rwose nyaboneka utuduhorere ukagenda. Windeba. Udufungure. Windeba. Nabikuye. Dago ya ndimene. Original. Hizo nzoga ni zibaroroje nehari. Munguni wowe. Ningaho ndiyo. Kandi kurasa. Oya tani. Ningaho ndiyo. Icara hasi. N'ibitoki by'umwimerere. Ibi bitoki buriya. Harimo kayinja. Harimo gisubi. Harimo mubwire bamoko y'ibitoki.
ariko sha ubundi ibintu mwabikoresha bande twakubwiye ko ari kayinja gisuri mubwire ibyo bintu byose by'azandu twobikure rurengetse rujigite ugundi ndavuga ubwo rwakoze ko dushobora kuba rwarakorewe na hariya muri burarirwa ubwo ni umwimerere ngo burarirwa ibintu bashyizemo ntibishira ibi ibi mwashyizemo ntibishira kirashaka nisinzire fata ibicupa Gafando umuntu mwiza imbunda z'abandi sinavuga muzagiye baba bubutse wabagiye mana we ndavuga ngo iki banyuze he n'urufunguzo barujanye hanze njye bana we rero narigeje umunsi Fande! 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 Fande, watukanye muri? Fande! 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 Watukanye muri ako? Nabuze aho nyura. Fande we! Afande! Afande! uri mwaho abari bafungiye mwaho bari he Uzigende bizi kuko bimbaga. Kunda nawe kagutse gasanga ntabo. imyaka bari kumara mwaho ngaho nawe uyimaremo ubuzima Fande icyo gihemo mu mpembye. uyimaremo wanyoye ibiki Wamfungura se basi. Ari kusa, dore ukuri kure. Basi gomfungurira. Fungura Fande. Afande wamfungura. Aha, inzoga ntazongera kunywa inzoga ta.